Ka Nyagatare ni amahirwe menshi. Ndagira ngo babanze batubwire uko babyakiriye. Ndakeka ko ariyo stage yabo ya mbere ahangaha. Akarere bakabonye gute? Ese ni iki bateganyiriza abafana babo, cyane cyane ko batarajya no kuri stage? Bimeze bite, Social? Ni sawa, bro. Akarere bakabonye gute? Ya mata y'Abanyamutara ujya uririmba, abonye bivamo? Umutara ni mu mata, urabizi, bro. Washimye. Cyane cyane, bro. Buda, bimeze bite? Ni ukunywa amata. Ayo mata bayakugezeho? Aya mata araryoshye. Cuma, ça va? Fresh cyane. Uri tayari? Ewana ni Abafana bawe bakwitega. Inshyushyu n'ikivuguto. Ntabwo bisanzwe yuko musanzwe mutaramira muri aka karere. Mwabyakiriye gute kuba mwaza guhura na audience yanyu iyo mu Mutara, nk'uko Social yabiririmbye, cyane ko babakumbuye ariko bakaba bumva batarababona? Bimeze bite? Mwabyakiriye gute? Ni umugisha gutaramana n'abantu badukunda, kandi natwe turabakunda. Igikomeye ni uko muri rusange umuziki nyarwanda hari aho umaze kugera. That's why baba babyishimiye ari benshi, natwe rero turabishimiye cyane. Buda, hari urubyiruko rwinshi rwinshi rukwishimiye, rugutegereje kuri stage. Ni iki wababwira muri aka kanya? Turi tayari, turiteguye. Nyagatare ni abantu beza, twari tumaze igihe tutabonana kubera byabayeho tuzi twese mu gihugu. Korona yari yarahagaritse business yacu ya showbiz nyine, ariko kuba tugarutse hano ni ibyo kwishimirwa cyane. Yeah. Hari abantu benshi bambwiye ati: "Buda, Buda, Buda turamushaka." Hari n'umusaza umwe ngo inka arayitanga. Uri tayari? Ndayitegereje cyane. Ayo mata bayaguha bajyane no mu mujyi? Ayo mata ndayakeneye. Ayo mata bayaguha. Ayo mata bayaguha. Yes, Social, niki noneho wabwira nk'abahanzi ba hano mu Mutara, cyane cyane ko niba wagerageje kubakurikirana hari impano wabonye zishobora kuvumbukamo zikagera kure? Niki wababwira nka motivation? Njye ntabwo njya mvuga ngo umuhanzi wo mu Mutara cyangwa ni umuhanzi nyarwanda, ava akagera wese arashoboye, kubera ko hari ibintu yiyumvamo. Twese abantu benshi tuba tuva ahantu hatandukanye. So naje muri aka karere, ariko nanjye ntabwo nkomoka muri Kigali, mva mu karere ka Gicumbi. So courage, kandi impano ziri hose, ni ugukomeza gukora tudacika intege kugira ngo tugire urwego tugeraho twese. Bulldog, abahanzi benshi twakire kuri stage hariya baje ari abaraperi bakora rap. Ntabwo ubona yuko rap ishobora kuba iri gusa nkaho ikoroniza izindi njyana hano mu Rwanda, cyane ko umwana wese ubyirutse abyiruka yumva yaririmba rap? Uko mbibona nyine niko namwe mubibona, nta kidasanzwe. Ni injyana y'abahungu, ni injyana urubyiruko rwinshi rukunda. Niba iri gutera imbere hano muri Nyagatare, nibyo kwishimirwa cyane. Aha, noneho niyo message mwagenera abana batoya bakizamuka mu muziki? Hari byinshi babitezeho, hari byinshi bari buze kubareberaho, hari byinshi bari butware image y'igitaramo mukoreye aha ngaha. Ni iyihe nama mwabagira, cyane ko abenshi bagitangira umuziki ntaho baragera? Ah, pardon? Nandi kukubwira, ni iyihe nama wagira abahanzi bakiri batoya, by'umwihariko aba babashije guca kuri stage hano, bafite intumbero yo kugera kure kandi bari bubigireho byinshi ku gitaramo mwakoreye aha ngaha? Ariko bamaze kukibaza mu kanya, man, ntakivuze kabisa, ntagisubije ko gushyiramo imbaraga tukagira urwego tugeraho, si nabo gusa, natwe nabo nakubwira ngo courage cyane. Ikintu kimwe noneho wabwira abafana bawe dusoza? Blessings, abafana banjye ndabakunda, bakomeze badushyigikire, ibyiza biri imbere kandi natwe ntabwo twabaryamije. Bulldog, nawe message ya nyuma ku bakunzi bawe bagutegerezanyije amatsiko menshi. Icyo nabwira abantu banjye b'i Nyagatare, ni abantu beza cyane, turabakunda cyane. Twiteguye gukora show nziza hano, kandi n'imiziki myiza izakomeza isohoke nyuma yabwo. Shala, turabashimiye cyane, murakoze.